tugiye kuganira na DJ Spin. Muri iyi minsi navuga yuko afite amahirwe akomeye cyane, ni umwe mu ba DJ dufite mu Rwanda bakora gospel industry yo mu Rwanda, navuga bacuranga indirimbo z'abanyarwanda, navuga bakoresheje bya byuma bazunguza. Tugiye kuganira nawe, amaze gutwara awards zitandukanye, navuga ngo afite amahirwe muri uyu mwaka, umwaka wa 2019 ufite byinshi usobanuye kuri we. DJ Spin, welcome man. Thank you man. Was it bro? As a freshman. Uratangiye utubwira uyu musaraba usobanura iki? Umusaraba ni cross, ni cross ya Yesu. Umusaraba n'umusaraba. Nukuvuga wowe genda wambaye umusaraba. Mumva njyewe iyi ni nka identity yo kwereka kabisa ndi umukristo. Hanyuma DJ Spin, ndagize kutubwira ho gatoya cyane. DJ Spin, uyu mwaka navuga yuko wakozemo akazi kenshi, wagiye ugaragara mu bikorwa bitandukanye, navuga yuko kandi nanone umaze watwaye award. Ndagize kutubwira DJ Spin, uyu mwaka wa 2019 ufite iki kuri DJ Spin? Wow, reka mvuge wenda umwaka igihe umwaka watangiye navuze ni umwaka wanje. Bya bindi tuvuga nyine umunsi wa bonane twavuga kabisa n'umwaka wanje, ariko njyewe nabifashe ngavuga kabisa uyu n'umwaka wanje. Za challenges nari mfite Imana igiye kumfasha, ya level nari mari Imana igiye kunzamura, kandi ndashima Imana kuko Imana imaze kubikora. Ubungu tuvugana nyine uri kumwe na DJ, the best DJ in Africa. Wow. Kabisa. Maranatha Awards 2019 yabaye ukwezi kwa kange kwa ukwezi kwa gatanu. Yes, kandi ndashima Imana ninjye yirukanye igihembo cha DJ of the Year in Africa. Kandi turabishimira Imana. Yes. Hanyuma nyuma yo gutwara igikombe cha DJ of Africa nabonye handi hantu harimo DJ Spin. Bimeze gute? Yego, nyuma yo kwegukana igihembo nabaye nominated nanone muri India Award kwa Sauti Awards. Iyo ngiyo muri Amerika ni award recognizing abahanzi ba gospel ariko cyane cyane bari muri diaspora. Hanyuma ikareba no muri Africa. So bareba diaspora, abahanzi ba Africa bari muri diaspora, hanyuma ikareba na abahanzi ba gospel cyangwa aba DJ abantu bakora ibikorwa bya gospel muri Africa. So ndi nominated na none muri category ya DJ of the Year in East Africa. Sinkuvuga ngo Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania hamwe na Burundi na Southern Sudan. So iyo ngiyo niyo East Africa, kandi ndaje ndashima Imana kuko kuba nominated ni ikintu cyo kukwereka abantu bari kureba ibyo uri gukora bakanabishimira. So kandi nayo ndabishimira cyane. Just muri kubyumva turi kumwe na DJ Spin ari kutuganiriza. DJ Spin uyu mwaka afitemo ibintu byinshi yabonye, ndumva uyu mwaka nibwo abonye n'umubebe. Umbebe yaje umwaka ushize. Yes, ariko uri kurangira. Yes, so umubebe ubu ngo afite amezi 6 kandi turashima Imana. Wow, hanyuma DJ Spin ndagize kutubwiraho gatoya cyane kuri challenge wabonye muri muziki wo mu Rwanda w'indimbo zimbaza Imana. Usanga dufite abaririmbyi bamwe bari badahinduka, ubona biterwa n'iki? Wenda mvuge ari abantu batandukanye bari muri gospel, ari abantu bakawukora nk'umurimo w'Imana full stop, sibyo? Umuntu akavuga nje kuririmba Imana yamaye Imana, reka ndirimbira Imana gusa. Ariko we akabikora na pace ye, akabikora atari kwihuta nyine, akashobora gukora ndirimbo imwe mu mwaka cyangwa ndirimbo ebyiri, hanyuma akaba ari abandi nyine bakora bakavuga reka nkore nawe n'umurimo w'Imana ariko ushobora kumarira akana, sibyo? Wenda akabona yindi migisha biturutse mu ndirimbo cyangwa ibintu nk'ibyo. So nayo akashiramo imbaraga nyinshi. So abo bantu bose baratandukanye, bose barakora umurimo w'Imana, ariko hari umwe ukora ari relax akavuga nje mfite akazi kanje, mfite ibindi bintu nkora. So kuririmba just ni rimwe na rimwe, arabikora nka leisure time ye. So ibyo ngibyo bituma ya gospel music industry itazamuka cyane kuko ari abantu bari gukora cyane n'abandi batari gukora nanone. So abantu benshi bati muri gospel industry yo mu Rwanda habamo amashyamba, usanga abantu bangana bafitanye amashyari ariko bahura bagaseka, ndagize kugira ubutumwa habano bantu bari amashyamba na bagenzi babo batishimiye yuko bagenzi babo batera imbere. Uze no kutubwira ubona biterwa n'iki? Abo bantu nje nago simazi abo bantu, ariko niba barahari nyine muri society ni ibintu bibaho. No muri mu quartier nyine usanga ari abantu batari kumvikana, no mu muryango ugasanga brother na sister naga bari kumvikana kandi bafitanye amaraso amwe. Ariko reka mvuge cyane niba ibyo bintu biri muri gospel nagari byiza, nagari ibintu byiza kuko intego yacu ni gutanga ubuhamya bwiza, gutanga ijambo ry'Imana. So niba dufitanye amashamba, niba dufitanye amabeef n'iki, then nago dufite difference na secular. So niba turi muri gospel kadukore ibintu bifite umucyo w'Imana, ibintu bigaragaza
ukuntu Imana imeze kuko Imana turabizi Imana n'urukundo. So niba Imana n'urukundo kandi natwe turakorera Imana, ni kuvuga ngo natwe tugomba kugaragaza urukundo, tutafite amashari, amashamba, ibintu nk'ibyo. Hanyuma DJ Spin ndagize kutubwiraho gato kandi nanone kuri DJ mu Rwanda, ukuntu aba DJ ubona wenda uko byari bimeze mbere, yego umunsi biratandukanye, nihe challenge muhura nayo nk'aba DJ? Challenge ya mbere twahuraga nayo kera ni acceptance. Murakabona ibi bintu murabizana kuri church gute. So umuntu abantu bakareba kuko abantu benshi bari bamenyereye ibintu bya DJ biba muri mu kabare cyangwa muri club ati ibintu nk'ibyo. Ariko twebwe turashaka gukorera Imana dukoresheje Imana yaduhaye. Niba nje mu DJ ngavuga nje kubipushinga muri gospel music gusa, hanyuma tuje muri concert za gospel n'amateraniro dukora umurimo w'Imana. Kandi ubu ngubu abantu benshi churches nyinshi zimaze kubyakira, aba pastors, abaririmbyi, abantu benshi cyane bamaze kubyakira. Ariko nonaha challenge turi guhura nayo cyane, wenda mvuge ni ikintu cyitwa kwaguka. Ubu ngubu turi aba DJ batari benshi ba gospel, wenda bona avuga wenda ni nka batatu cyangwa bane. So ariko ugasanga nago tufite platforms nyinshi zo gukorera umurimo. Muri make dukeneye aba DJ benshi mu Rwanda. Dukeneye nibura aba DJ 100 ba gospel. Hanyuma uraza kutubwira kugira umuntu abe DJ mwiza, ibintu bitatu agomba kuba yujuje. Mbere na mbere ni skills. Skills ni bya bindi nyine byo scratchinga, kumatchinga, beat matchinga, ukaba ufite ya twa musical ear. Kumva ndirimbo ukamenya kuko nka DJ ugomba kwiga music. So ugomba kuba ufite izo skills zijyane na music. Cyo cya mbere. Cya kabiri ni passion. Passion ni bya bindi ukora ubikunze nyine biri ku mutima, ukabikora anytime. Na ninjoro baje saa 6 saa 7 zije ukakubwira man byuka man, ukabyuka nyine nakibaza na machine ukatangira. So iyo niyo passion. Hanyuma cya gatatu gusenga, kuko cyane cyane nka DJ wa gospel ibintu uri gukora nagari byo kwishima cyangwa kwishimisha cyangwa gushimisha abantu n'umurimo w'Imana. So ugomba no gusenga kandi cyane. DJ Spin, reka tugushimire cyane, hanyuma tukomeze kwifuriza amahirwe muri uyu mwaka, twizeye ko n'ibindi bizaza bitari ibi. Urakoze cyane, kandi reka nibutsa abantu tuvote DJ Spin, gutora Mr DJ Spin, jya kuri website ni www.sautiawards.com. Hao ngaho urasanga categories zitandukanye, then hari category ya DJ of the Year East Africa. Hao ngaho kandi DJ Spin then will be the DJ of the Year in East Africa. Kandi murakoze cyane. Thank you so much DJ Spin. Hanyuma nawe tukwibutsa udukurikiye ko ushobora gukomeza gukora subscribe ku YouTube channel yanjye, ni byinshi mu Espoir. Amahoro ya Kristo akomeze kubana nawe.